Mu buzima bwa buri munsi ibyo ukora hari ababibona, intambwe utera mu kwiteza imbere hari abazibona, gusa amwe birabashimisha abandi bikabashengura. Aba bashengurwa n'intambwe utera biganjemo abafite ubwoba yuko wakwizamura bagasigara mu rwobo, harimo abakwanga bitewe n'uko bifuza kuba nkawe ariko bikabananira, abakaba bihishe mu nshuti zawe, abaturanyi, abanyamuryango, abo mubana n'abandi muziranye. Kubarera abanzi batajya babura mu buzima bwacu, kuba kandi ikibagenza bari ukudusubiza hasi, tugiye kuganira ku buryo twabana n'abanzi bacu tukabakoresha nk'umusemburo wihutisha iterambere ryacu. Ndi Senga Robert Bellarmé, mbahaye ikaze muri Menya Byose y'uyu munsi. Uburyo bwa mbere bwo gukoresha abanzi bawe mu kwiteza imbere bushingiye mu kumenya ko benshi bakwanga kukura ishusho y'uwo bashaka kubawe. Martin Luther King yavuze ko kuri isi hari ubwoko bubiri bw'abantu. Yavuze ko hari abahangana n'ibisitaza byose bakagera ku byo bashaka, ndetse n'andi bamara ubuzima bwabo bwose basubiza hasi abashaka kwiteza imbere. Mushaka kwiteza imbere rero, menya ko hari abakwanga kubera ubujiji bwabo bwo kutamenya ko icyo ugeraho ugomba kugiharanira. Ntibakwanga ahubwo bariyanga, banga imico yabo, bagakunda imikorere yawe. Ibyo wagezeho ni ishusho y'ibyo bashaka, rero kora cyane. Uburyo bwa kabiri bwo gukoresha abanzi bawe nk'intwaro ku rugamba ni ukubareka bagakomeza bagatera ingufu umuhate wawe. Kuri isi upfa kuba ushaka kwiteza imbere, ntuzabura abakwanga, ntuzabura abakwita umunyamahirwe. Bati ni gute yageze hariya kandi twaravukiye rimwe? Bati ni gute twiganye akagera hariya twe byaranze? Bati ni gute afite business nziza twe n'akazi k'abandi tutakabasha? Ibakabiterwa n'uko batamenya ko impumbero yawe ariyo yakugize uwo uriwe. Ushaka gutera imbere rero, menya ko uyobora utayoborwa n'abanzi bawe. Gutotezwa uzagira ni wo ugomba guhitamo kuzabyitwaramo. Rero gukoreshe nk'umusemburo w'iterambere ryawe. Uburyo bwa gatatu bwo gukoresha abanzi bawe mu kwiteza imbere bushingiye mu kumenya yuko babifuza kuba nkawe. Mu rugendo rwawe ugomba kumenya ko kubera uri gukora ibyiza abantu bakugirira ishyari. Ivuka ry'abanzi mu rugendo rwawe ni ikimenyetso cy'uko hari iterambere runaka umaze kugeraho, kuko kenshi ushaka kugushyira hasi aba burya ari munsi yawe. Ushaka kwiteza imbere rero, koresha urwango rw'abakwanga mu nyungu zawe. Zirikana ko burya atari urwango runda, ahubwo babiterwa n'uko babifuza kuba nkawe. Ubundi ukoresha urwango rwabo mu kwiteza imbere. Uburyo bwa kane bwo gukoresha abanzi bawe mu kwiteza imbere ni ukumenya ko uwiteza imbere wese abagira. Niba ushaka kwiteza imbere byanze bikunze uzahura n'abakwanga. Nushaka kwiteza imbere hari umuntu uzaba ashaka yuko utsindwa, akaba kenshi azajya ashaka uko yagusubiza hasi. Nunareba mu biteje imbere uzabona amagana y'abanzi bahora babavuga nabi, yewe n'abamamariye mu gufasha ababaye hari ababanga, bikavuga ko tugomba guhura n'abanzi. Ushaka gutera imbere rero, reka ibyo bicante by'ubwirwa bikubera umusemburo. Abo bakubwira ko ibyo utabibasha, kutihagije, utanafite impano, bumva ubihorere. Ubundi ukoresha ibyo utegwa mu kwiteza imbere. Uburyo bwa gatanu bwatuma witeza imbere binyuze mu bakwanga ni ukwisuzuma. Amagambo kenshi aturuka mu batwanga avugwa hatitaye ku byiza dukora. Ibyo dukora kenshi biboneramo ibibi gusa hari igihe bajya bavuga ukuri. Ushaka kwiteza imbere rero, ugomba kumva ibyo rubanda bakubwira. Ntugomba kubona ibibi mu bakwanga, aho ugomba kumva ibitekerezo byabo, ukanisuzuma, uharanira kuba umuntu mwiza kurushaho. Uburyo bwa gatandatu bwo kugomba kwitwara kuba kwanga ni uguca bugufu ukanirinda kubanga. Ukuri kuriho nuko abantu bazakugaragaza uko utari, abantu bazagusebya, abantu bazakuvuga ibibi bikomeye ube wanarakara. Gusa nk'uzi icyo ushaka, ugomba guca bugufi ukarwanya umujinya wawe. Ushaka gutera imbere kandi uyobora amarangamutima yawe mu bikomeye. Nibavugira hejuru uzace bugufi ubereka umutima mwiza, uzabereka urukundo, ureke kuba nkabo. Uzace bugufi muvandimwe, kuko guca bugufi kwawe kuzatuma binenga, ubundi nawe babe bahinduka.
Uburyo bwa kane bwo gukoresha abanzi bawe mu kwiteza imbere ni ukutava mu byo urimo ngo bakunde banyurwe. Muvandimwe wabo bakwanga benshi muri bo bazagukunda ari uko wavuye ku izima, icyo bashaka ni ugucika intege ukava ku izima ukaba nkabo cyangwa ukajya munsi yabo. Ntushaka gutera imbere rero, zirikana impamvu watangiye, ntuzemere kwibabaza ngo ukunde ubashimishe, ntuzave ku ntego zawe ngo bakunde banyurwe, korana umuhate abanyurwa batanyurwa ubihorere, kuko birazwi ko batanyurwa. Uburyo bwa munani bwo kwiteza imbere ukoresheje abakwanga ni ukutabanga. Abantu bakugirishya ni bo bantu bazi neza ko wateye intambwe ziruti zabo, ni abantu bakwanga ariko bakaba ba mbere mu kumenya neza amakuru yawe. Lil Wayne akaba yaranavuze ko banga ibyo batagira bakananga abo bataba. Ushaka gusiga isari nziza kuruta uko yayisanze rero, abakwanga ugomba kubereka urukundo dore ko runatuma bigenzura. Ugomba kubereka urukundo kuko harimo n'abakwanga kubwo kutigirira icyizere, rero bakunda ugire n'uruhare mu kubaka icyizere cyabo. Uburyo bwa cyenda bwo kwiteza imbere bifashishwemo n'abakwanga ni ukubahinyuza. Kenshi abanyeshyari bashaka uburyo butandukanye bakoresha ngo baguce intege umunsi kundi, bati uwo mushinga rwose ntuzakora wihorere, bati muvandimwe subira inyuma, iyo nzira ntigera i Roma. Gusa ikiriho ni uko ibi babiterwa n'ubwoba yuko wagera ku byo batageraho. Ushaka gutera imbere rero, terwa ingufu n'iyi mitego utega, ubundi uharanire kuyitegura. Abantu banyurwa n'unagendera ku mazi bazavuga ko burya kuva kera utazi koga, rero kora ibikorwa byihinyurize. Uburyo bwa cumi bw'uko wakoresha urwango rw'abakwanga mu kwiteza imbere bushingiye mu kwishimira ibyo wagezeho. Uko bakwangira ibyo wagezeho biyongera ni na kubona ibihamya by'uko hari intambwe umaze gutera. Izi ntambwe wateye uba ugomba kuzihembera, ubundi ugakomeza ugakora cyane. Ntushaka kwiteza imbere rero, menya ko abanzi batazabura mu rugendo rwawe. Uko uziteza imbere ni nako baziyongera. Uzizirikana ko bakwanga kuko uri ishusho y'uwo wifuza kuba. Nibyo bazakwanga gusa uzabereka urukundo, uzace bugufi ufashe nabo kwiteza imbere. Amagambo mabi bazakuvuga n'imitego bazagutega uzarenzeho wikomereze, ukomeze ukore nta gucika intege, kuko nta kindi cyabashimisha uretse itsindwa ryawe. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni cya Senga Robert Berarime. Mukurikira kuri YouTube channel Beramirenja. Mwatwandikiye unganizi kuri fone 0788 36 38 cyangwa mukayitwandikira kuri Instagram Beramirenja. Nsoreje aha, ndabashimiye.